Java nizere kumeze neza. Turashima Imana kabisa, namwe ndabona muri amahoro umunsi kundi, ndabona umeze neza cyane. Uwitwa Joseph Stephen Makumadi, umunyamakuru ukomeye cyane hariya muri Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo, uzi ibyo yavuze? Wadusomera kabisa, nabonye wabashije kubikurikirana ku rwego ruri hejuru. Aragira ati mu byukuri twaje gusaba, uyu nguyu ni uwitwa Kabila, ati twaje gusaba ko igihugu cyafungurwa burundu kuko imibabaro iri mu gihugu cyacu Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo irarenze urugero, ariko twahuye n'ibintu by'ubwenge, aho burakari, urubyiruko, ubushake bw'abaturage bwo kurangiza vuba byari byiganje. Twumvise ubwenge buduhamagarira kwifata amahoro kandi nta kindi uretse amahoro. Uyu nguyu iri ni ijambo rya Joseph Kabila, aho agira ati igihugu cya Kongo twakijemo, atigiye kugira ngo manuke hano muri Goma n'ukubera imibabaro iri mu gihugu cyacu. Kabila rero ntago yabura kubivuga kuko yari umuperezida wa DRC, Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Rero akenshi na kenshi nakomeje kubona barimo kumushinja ko yabashyigikiye umutwe wa M23, bityo rero Kabila akaba atewe n'agahinda n'icyo kimwaro abakongomani baba bamushyiraho, kandi avuga ko M23 nayo ni abakongomani. Jewe nkumva neza ko nonaha kugeza kuri uyu mwanya rero ibi ngibi byaba ari nka bya bindi bavuga ngo urushije imbabazi nyina w'umwana bashaka kumurya. Oya, anje ntago nashingira rero mvuga ko urushije nyina w'umwana imbabazi abashaka kumurya, kuko Kabila kenshi na kenshi numwe mu bantu batagiye bivanga mu bya politike cyane, suko atari kuhagurukana mbere hose, ariko yaravuze ati reka nihagurukire anje kurwana na Kongo nkuko barimo ko binshinja. Oyo buturimo turavugana, aravuga ngo nari naricecekeye ariko ubwonko bwanjye ngo bwantegetse yuko ngomba kuza ngo mu rwego rwo kugira ngo abakongomani bose ngo bagire amahoro. Naherutse kubona rero bari kumukuraho ubudahangarwa, ngo Kabila numwe mu bantu nyine bari bafite ubudahangarwa mu buryo bwo gukurikiranwa, ariko bamukoye ubudahangarwa. Ndumva ubu ngubu sinzi nimba bafite uburinzi, ariko Kabila aragira uti ndaje duhangane. Oya, yararebye abona igendanye n'uburinzi, aravuga ati agahuru kantuze kagize ibibazo karagize. Aravuga ati rero igisigaye nuko ngomba kujya kwisunga umutwe wa M23, nibura nk'umuntu wahoze ari perezida mu by'ukuri akaba ari unkorera uburinzi. Rero Kabila ibyo avuga rimwe na rimwe nge nshingira ko ari ukuri. Rero Kongo yagakwiye kumva Kabila, kuko nimba umuntu yarayoboye igihugu cya Kongo agifiteho nonsiyo ihagije, Gisekedi yakabaye kuba afata Kabila akamushyira umwe mu bantu b'imbere yakiyegereje, akumva ukuri ko yabashingiraho, avuga uburyo M23 ikwiye kugira uyu munsi buretse nkwereke kugeza kuri uyu munsi, hubwo mu majwi Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo igenda ishyira hanze igaragaza, ndetse no mu byaha leta ya Kongo ishinja Joseph Kabila, mushinja ahubwo ko igihugu kugira ngo kibe kigeze aho kiri, ahubwo ni Joseph Kabila niwe nyirabayazana. Nubwo yagiye agaragara nk'umuntu wacecetse, ariko ibikorwa bye byakomeje kuvuga mu buryo bwo kuvangavanga Kongo. Rero muri DRC, Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo, bakomeje kugenda bashinja Kabila ko ngo mu kugira ngo umugani wawe igihugu kigume kuriya, Kabila ngo yacecetse abifitemo uruhare rurerure, kuko ngo uriya mutwe ngo akenshi ngo wihisha inyuma, bavuga ko ngo ari nawe uwohereza buri kimwe cyose bakeneye. Ariko Kabila arabashishikariza kurati ibyo bintu mumbwira ntago ariko mbyumva, Kongo ntago mwakambwiye ko nge mfasha umutwaye mu 23, aba ni abakongomani. Oya, buriya reka nkwereke, umunyarwanda aragize ati agatoki kamenyereye gukomba gahora karekereje, gahora kakonjamye. Iyo ukurikije uburyo bari abagabo bahanahanye ubutegetsi, usanga kugeza kuri uyu munsi Joseph Kabila yararekuye ubutegetsi ariko ataburekuye. Joseph Kabila rero impamvu yaburekuye ataburekuye, yabonye Gisekedi ibyo arimo gukora ubu ngubu, agomba kumusimbura akongera gufata
gufata ubutegetsi Kongo akayigira paradizo nk'uko ababyizeza ntabwo ariyo mpamvu iyo atagize paradizo mu myaka 20 ariko buretse gato yankwereke 2001 kugeza 2019 ubwo harashize imyaka ingahe urumva hataraburaga imyaka 3 gusa kugira ngo bibe imyaka 20 ayoboye hafa none se reka mbanze nkwereke ariko bwana munyamakuru ubu ngubu nibwo imvura itangiye kugwa muri Kongo ibuye by'agaciro rikagaragara nawe utayobora yaburetse mbanze nkwereke gahunda uko zimeze uyu Joseph Kabila nanjye nakemeza yuko ari umwe mu batumye mu yandi magambo ingaruka z'impfu z'abakongomani ziri ku mutwe w'uyu Joseph Kabila nje rero ntago ariko mbyumva ko ingaruka z'impfu z'abakongomani ziri kuri Joseph Kabila ahubwo yakagombye gufatwa agashyirwa muri gereza akabazwa agashyirwaho amaraso y'abakongomani ntago mbyumvisha nimba umuntu aje vuba aha nkibaza uburyo cy'ibyo bintu babikoragamo atari muri Kongo kandi no mu bitangazamakuru biri muri East Africa no ku yindi migabane ntago nigeze mubona mu itangazamakuru afite uruhande abogamiyeho ariko ubu ngubu barimo kumushinja ati M23 ni yawe nibwo atangiye guhaguruka nyuma yuko bari kwemeza ko bagiye kumujyana mu nkiko ibya Kabila ni birebire reka tubanze turebe ku itangazo rya Lawrence Kanyuka umuvugizi wa AFC M23 aragira ati twamaganiye kure twivuye inyuma ibitero bikomeje kugabwa ku baturage b'abene gihugu bacu b'abanyamurenge murabyumva ati ndetse bigabwa n'ingabo zifatanyije n'ubutegetsi bwa Kinshasa ibi bikorwa by'iterabwoba byakozwe ku itariki 23 kugeza kuri 29 ku kwezi gushize ati ibyo bitero byagiye byibasira ahantu henshi hatuwe cyane mu ntara ya Sud Kivu ahambere ahitwa Rugezi inyeshyamba za FDLR ingabo za FARDC hamwe n'ingabo z'igihugu z'u Burundi zaturutse ikizuru cyangwa se nibyo Kizuru no mu murenge no muri Rurenge bagabye ibitero byahitanye abantu benshi muri Mikenke na Karingi imidugudu yagabweho ibitero byateguwe neza n'inyeshyamba za Wazarendo zari ziturutse Ikipupu no muri Zero ibijabo na Bibokoboko izo nsisiro zatewe n'ingabo z'u Burundi zifatanyije n'inyeshyamba za Wazarendo ibi bitero by'ubuhemu byatumye habaho impfuzi zitabarika kandi bishyira akarere mu bibazo bikomeye by'ubutabazi n'imibereho bitigeze bibaho mbere na mbere noneho ndagira ngo dutekereze hano mu minsi ishize twakoze ikiganiro twibaza ngo ingabo z'i Burundi ziri muri Kongo zimariki twavugaga ku ijambo rya president ndetse n'ibindi mu nama yari yabereye Kampala ariko noneho wowe uri muravuga uti ingabo z'u Burundi harya bivugaga gute we nakubwiraga ko ingabo z'u Burundi ni zahabu bari kwishakira muri Kongo kuko icyabazanye si cyo barimo gukora bari kwishakira zahabu noneho rero hano barashyirwa mu majwi gukora ubwicanyi muri Kongo kandi Kongo ifitanye amasezerano n'u Burundi mu by'ubufatanye no gutabarana mu bya gisirikare bwana munyamakuru none se buretse gatoya ubanza wumva ikibazo neza ni gute umuntu ashobora kujya kwica abo yagiye gutabara bwana munyamakuru icyo nageraga ngo ikibazo ndacyumvishe kivuga ngo iki kiravuze ngo ingabo za niyo mpamvu rero buri muravuga ibintu buri murafatira hejuru ikibazo kiravuze ngo yego utangiye usoma utubwira oya winjyana inyuma mu byo gusoma reka nkwibutsa aho nsoreje ni oya winjyana muri intro ahubwo tujya aho nsoreje buretse gatoya ikibazo kiravuga ngo ni gute wakwica abo wagiye gutabara icyo kibazo ndacyumva nanjye ndagusubiza ngira nti ndagendera kuri Joseph Kabila waje muri Kongo Joseph Kabila twamurenze tugeze kwa Lawrence Kanyuka iri ni itangazo yashyize hanze avuga ati yashyize hanze kwanza hashize amasaha 2 arimo aravuga ati abarundi FARDC Wazarendo nabitwa ngo iki ndumva arabo ngabo na FDLR ati bakoze ubwicanyi ahitwa Ikigezi Mikenke n'ahandi noneho ikibazo gihari
ni gute wenda FDLR yo ni umuco wayo kwica cyakoze Imana izadukiza aba bantu rwose. Hanyuma Wazalendo baravuga bati twe turi kurwanira igihugu, ariko nanone urumva barashinjwa kwica abaturage. Reka tureke Burundi, ni gute wakica abo wagiye gukorera ubutabazi? JP rero ni akatavuga n'umwe, ni inkuru umuntu avuga ukumva ni inkuru ibabaje cyane. Nimba hanze abakongomani bari kuvuga ngo twebwe turi gukorerwa ubwicanyi, nta washingira ubihakana. Nimba mwaraje gutabara, mwagakoze icyabazanye aho kugira ngo tujye tubona bamwe mu bitwa abaturage ba Kongo bavuga ngo twe turi gukorerwa ubwicanyi. Ibyuyu Lawrence Kanyuka ibyuyu Lawrence Kanyuka yanditse ni ibyanyabyo. Twagakwiye kubona ushingiye kuki. Aha nicyo nshaka kukubwira. Byanditse byose n'ibivuzwe byose biba ari ukuri. Hari bitari ukuri. Twagakwiye kubona iyi mitwe ifatanyije na FARDC bari kuri M23 cyangwa se kubitwa bari kurwanya Kongo, kwindi mitwe iri kuvuka irwanya Kongo, tukabona ariyo iri kugaragara barimo wenda kurwana nayo, ariko tudakwiye kubona kuri kamera umuturage urimo gutabaza ati Kongo irimo kudukorera. Sodi nakubwiye ngo abaturage barimo gutabaza bavuga ngo bari kudukorera ubwicanyi. Ntabwo navuze uyu wabyanditse, ni kuvuga ku ruhande rw'abaturage. Ntabwo hanze tujya tubona ku maradiyo abaturage ubwabo bivugira ngo turi gukorera ubwo bwicanyi, bakeneye iki? Ubutabazi. Niyo mpamvu ushoboye gusanga, wihangane nsubira inyuma ho gatoya, Joseph Kabila nawe ubwo ashoboye guhaguruka avuga ati se abaturage banjye gute muri kubateraho ibitero? Agahaguruka kizi. Ntabwo se baba abaturage, erega Joseph Kabila ntabwo ari perezida. Ndabizi ntabwo ari perezida, avuye umuturage wahe wa Kongo. Iryo jambo rero waruvuze ngo abaturage banjye ikosora. Sorry, bagenzi be. Icyo ngira ngo turebe none aha ngaha, hari impamvu nyinshi zishobora kuvuka. Reka turebe kuri Joseph Kabila. Yego. Hari ibintu abantu bakunda gukora bavuye ku butegetsi, ugasanga bitewe n'inzara n'inyota yari afite by'ubutegetsi, noneho akava ku butegetsi ariko akabuva atavuyeho, noneho agasubira inyuma agatangira gutega imitego. Icyambere mbere yuko ari kuri ubuyobozi, agasiga ateze imitego umuyobozi mugenzi uzamusimbura, akagira ibintu yangiza kugira ngo wa mu president umusimbuye bizamubera umutego w'igihe kirekire. Tuvuge n'urugero, akaba yanyereza nk'ubutunzi bw'igihugu, akaba yashyira hasi igihugu mu bigendanye n'iterambere, noneho kandi akabikora ku bushake kugira ngo wa mu president uzaza azahugire mu kurwana na cya kibazo. Noneho mu gihe ari kurwana na cya kibazo, rubanda rw'urunyantege nke ruhite rumubona nk'aho ari umunyantege nke udashoboye, kuko arimo ararwana n'umutego udasanzwe uwo yasimbuye yasize agize gute, yasize ateze, kugira ngo ba baturage amusigiye bazamwange. Nibamara kumwanga batangire bamutere hejuru, bavuge bati ntabwo ushoboye, uwari ushoboye yarinde yari uwavuyeho, ariko akaba yarabikoze mu bushake. Noneho ikindi, iyo atabikoze gutyo mu buyobozi bwa mugenzi we, agenda amutegamo imitego yo mwibanga ya bucece. Urimo urumva ingorane zihari. Mu yandi magambo, aho kugira ngo atange umusanzu we mu kubaka igihugu, agatanga imbaraga ze mu kugira gute, mu kugisenya. Ubwo buryo rero mbona Kabila. Aho nge nakanarije nk'umwanyi, aho nge reka nanarize nk'umuntu cyangwa se nk'umwinfluencer, nk'uko n'undi wese yavuga ku ruhande rwe. Icyo kintu uvuga kirumvikana, kijya kinabaho, ariko M23 ntawe utabizi ko ari abakongomani. Aka kantu komeza gatoya, aka kantu ukomeza kugenda ugarukaho uvuga uti M23 ntawe utayizi ko ari abakongomani.
ntabwo ariko isi iyifata si nabwo buryo Kongo iyifatamo si nabwo buryo bayerekana noneho rero ndagira ngo wowe we gupresiza ngo nta utabizi ko ari abakongomani kuko ntubizi urumva niba uri umunyamakuru we kugira uruhande ubugamiraho ahubwo vuga uti M23 agaciro kayo ntuze Kongo agaciro kayo ni ibi sibyo noneho tuvuge twebwe ibigaragazwa ariko ku mpande zombi utagiye gupresiza ngo M23 none se ubibwirwa niki okay so hari mukuru wawe ufitemo w'umukongomani mwavuganye reka urakoze cyane ubwo rero nta mukuru wanjye urimo uwo mutwe uragaragara kuri kamera avuga ngo turavukana wenda nawe ari umwe mu baharanira ubumwe bwa Kongo icyo nagusubiza aho ngaho ariko M23 muri iyi minsi irimo gukorana na twirwaneho Wazalendo buretse gato yanze nkwereke yewe java we nawe rwose bya Kongo yewe wabonye ko muri comment bajya bavuga ariko ako gahungu umvereka nkubwiza ukuri njye nari narazanya agahinda cyane igihe umuntu akubita igikomenti ibyo nkabibya mbitamwe amarira niko ntabwo nzi ariko ari ikintu ndeba umuntu yandika muri comment wenda nkagira ngo umuhati twarawimuye wenda duhana urubibi ariko nk'abanyarwanda mwe wa muntu we uramora iki ese kakajwe ntiyaje kuri iyi mihanda mukamumenyera nade ndi umuntu urakakajwe ntamaze kuzima oya ntabwo yazimye wagira ngo murasa wagira ngo nibya winsebya ngese ubundi ko wagira ngo abantu mujye mudukurikirana neza mujye muturebera kare nje ntabwo ndi kakajwe java mubona nta hantu ahuriye na kakajwe kare ariko ntukanteranye ngese nirantuza nge ndatandukanye ariko hari igihe wandika comment nkarara ntariye ariko kakajwe ni umusore mwiza nuko yahisemo kwihindura igikoko nyuma yo kwigira igikoko nta bwiza bw'ubwiza buri mu gikoko ariko rero byaramugaburiye ariko nge ntabwo nsa n'igikoko buretse nkwereke uwitwa Fayulu yitwa Fayulu wabyumvishe yego Fayulu uyu witwa Fayulu ni umugabo yitwa Martin Fayulu ni umukongomani umva ikintu yakoze yanditse yagize ati guhamagarira abanyarwanda kubaho nk'abanyagihugu oya bino bintu yanditse rwose oya hano hantu rwose ni ntabwo ari abanyarwanda reka ndebe neza niba atari igihe wari usomye nawe guhamagarira abakongomani urumva abanyekongo n'abanyekongokazi mu by'ukuri kubaho nk'abanyagihugu aragira ati banyekongokazi igihe turimo kirakomeye cyane pe nta gushidikanya ko turi mu bihe bikomeye kandi byishimye cyane mu mateka y'igihugu cyacu bivuze ngo hari abantu urumva hari abantu bishimiye ugusenyuka kw'igihugu cyacu byitwa balkanization kwatinze kuva mu mwaka w'1960 ntikigikiri urumva wabyumvise ntikikiri igitekerezo cy'ahazaza kure biri kuba kandi birihuta tugomba kubihagarika kubera ibyo ndahamagarira mbikuye ku mutima bagenzi banjye batatu witwa Corneille Nangaa Joseph Kabila na Felix Antoine Tshisekedi Bwana Nangaa ndakwinginze reka gufatanya n'abicanyi n'abavandimwe bacu reka guha amahanga ubutaka bwacu ubuzima bwacu n'umutungo w'igihugu cyacu amaraso y'abanyekongo ntiyakomeza kumeneka ku bw'inyungu z'abantu bake nta ntego y'icyubahiro cyangwa ubutegetsi ishobora kuruta ububabare bw'igihugu cyose
ageze kwa Kabila. Bwana Kabila nta mpamvu n'imwe y'amahanga cyangwa imbere mu gihugu ishobora guha ishingiro iterabwoba rikorerwa igihugu cyacu. Inzira yonyine no gusana amakosa yacu yo mu bihe byashize ni ikiganiro, si ugushora igihugu mu bikorwa by'ubugambanyi. Ndagusaba kuva i Goma, umujyi wa kababaro ubu wuzuye abanzi n'abicanyi. Amateka ntazababarira abagambanyi, cyane cyane abahesha igihugu isura mbi. Wabyumvishe? Gatatu, Bwana Tshisekedi ufite inshingano yo kudatuma iki gihugu iki gisekuru kiba ari cyo gisiga Kongo isenyutse. Ndaguhamagariye kugira ubutwari no kugira inshingano, si nkwifuza nk'umugiraneza ahubwo nk'umuturanyi ushaka ikiganiro kirimo ukuri, kirimo ubutwari, kitari urwikekwe cyangwa izindi gahunda zihishe. Ndagusaba nk'umunyapolitizme ngo dushake igisubizo cyubaha ubuzima n'ukuri bw'ibihe turimo. Yego niba bigomba ko dupfa kugira ngo Kongo ivuke bundi bushya, tuzapfa, ariko urupfu rwacu ruzaba urwo kuzura igihugu cyacu cya Kongo. Akagira ati, Banyekongo mwebwe ubwanyu, ayo magambo y'indirimbo yacu y'igihugu ntiyakagombye gusigara ku munwa gusa. Igihe cyo kubyubahiriza ni iki. Tuba intwari, tuvuge oya kukubangamirwa, kuguceceka, kugutinya. Duhitemo Kongo, twubake igihugu cyacu, niyo byatugiraho ingaruka kumena amaraso n'inararibonye atigeze ameneka ubusa. Kongo iratwitegereje, Kongo iradutegereje. Kongo ikeneye abarwanashyaka bayo. Kongo ikeneye ubutwari n'urukundo. Imana ihe umugisha Kongo n'abanyagihugu bayo b'intwari. Bikorewe Kinshasa ku itariki 2 Kamena. Martin Fayulu. Uyu mugabo yanditse ibingibi mu gushaka kugaragaza ko akunda igihugu cye. Aragira ati, indirimbo yacu irimo ibintu byinshi, Banyekongo n'abanyekongokazi mugomba guhaguruka ikubahirizwa. Urumva arabwira uwitwa Colonel Nanga ni uhagarariye M23 na AFC. Urumva kavuga ati, we gukomeza, ariko yakoresheje amagambo mabi akomeye, guhereza ngabanzi wabicanyi. Ubwo yavugaga bande? Nanjye aho ngaho byanshanze Bwana munyamakuru. Nanjye sinzi ukuntu ndi kubyumva. Ari usoma ibintu kumva bigukaraze mu bwongo. Oya, nanjye sinzi ukuntu ndi kubyumva. Ukabura uburyo wabisobanura. Ubwo urumva yuko urumva abo yisabicanye ni bande? Simbizi, wenda wowe undusha experience mu itangazamakuru. Oya, nkurikije n'uburyo iki kintu kiremereye hano twese turi yiminwa. Ariko nanone genekerereje ni bya bindi baba bakomeza gushinja igihugu cyacu cy'u Rwanda ngo kiri muri Kongo, ndetse n'iriya M23 bakayita iki? Abanyarwanda. Nibyo bintu yashakaga kuvuga, urumva? Ariko kandi nanone n'abantu mwe, ibi bintu nukuba maso wa kagabo we nako wa mugabo we. Urumva Fayulu wowe Martin, umva rero ageze kuri Kabila hati waretse kugambanira igihugu koko, hatukagifata n'ubundi arongeye atugahereza iki? Hatabo banze bacu. Ariko arengeje umva kantu yatambitsemo. Ati, Bwana Colonel Kabila Tshisekedi mukwe guhura mukaganira. No. Ageze kwa Tshisekedi hano yavuze atufite inshingano zo gukoresha ibishoboka byose tukareba icyakorwa niba ari ibiganiro bikaba. Atariko kandi nanone ati, nubwo kwaba kumena amaraso ugomba gukoresha ibishoboka byose tukemera tukamena. Ati, nubwo byaba gupfa ngo Kongo izuke ku bwacu. Wowe Tshisekedi ugomba kwemera niba ari no gupfa tugapfa, ariko Kongo ikagira gute? Ikazuka. Ahamagara n'abanyekongo. Ako si wanitse ibingibi se nk'ababana ati nge nzajya gutera Kigali? Oya, buretse nkwereke. Uyu ni umukongomani uvuga yuko akunda iki? Igihugu cyiwe. Aragira ati, rero habeho ibiganiro. Urumva? Ikiganiro kijye mbere. Ariko niba binanze
twemere tunamene n'amaraso ariko Kongo igire gute ibeho. ariko bwana munyamakuru hari ibintu umuntu yandika ariko nyine nibyo bigeze kubwira Sori. Hari umunyamakuru umwana mu Rwanda, ni umuntu witwa Sori yitwa Yago Pondate. Bigeze kumubwira ati bwana Yago, umujinya wawe iyo wanditse ikintu cyangwa se ukoze ikintu gikoranye umujinya kizana ibindi bintu kandi bamwe na bamwe kikabagiraho ingaruka. Nibyo gusubiza abantu urakaye, ariko itonde ujye usubiza abantu nta mujinya usizemo. Hari uwaciye umugani ngo ugirana umujinya ukigiraho. Aruzi ugirana umujinya ukigiraho. Ndi mushya ariko uramenya udashya. icyo nari nshatse niba uri mushya uramenya udashya. Icyo nari nshatse kuvuga rero Sori Yago wihangane kukuzana muri ibi bintu bya DRC. Oya nta mpamvu nawe azana abandi twagiye. Icyo nari nshatse kuvuga kiragira giti wa mukongomani we birumvikana ukuntu igihugu cyawe Martin Fayulu ukuntu igihugu cyawe, ariko mu bintu uri kwandika ugomba kubanza ukitonda ukareba n'ibyo bintu. Ariko n'ubundi yitonze none se ariko ngenda ndashingira ko wabyandikanye umujinya. Oya umujinya, ijambo rigaragaza umujinya hano riri he? Ririmo ariko wikananiza. Urumva avuze ati ngiye twanamena n'amaraso. No yavugaga yuko nibisanzwe ku muntu ukunda igihugu. Aravuga ati yewe niba ari no gupfa nakemera ngapfa, ariko nibura abandi bakabona iki ubuzima. Ngiye icyo mvuze none se ubu hano harimo uwe mujinya. Umva ikintu ngiye mvuze. Ese ubundi wowe urashya wokora iki? Buretse ikintu ngiye nshatse kuvuga mvuze ngo nimba wenda ukoze ikintu ubanza ukitondere. Nywa amazi kandi nywera amazi birashira. Ariko ibya Kongo ngiye wenda icyo urwandiko naherekeza urunguru rw'uyu muvandimwe yanditse nagira nti reka manze nkubaze ukunda igihugu cyawe? Ndagikunda nanamena n'amaraso. Nibyo Brian ajya avuga ati nimba buretse we gutuburira abantu badukurikirana n'abantu bazi ubwenge. Ukunda igihugu cyawe? Ndagikunda. Ufite imyaka ingahe? Imyaka ariko ko bahora bahamagarira ingabo, imyaka ndayifite, engagement y'ingabo kutarajyayo. Uzise mfite bakuru banjye bakagombye kuba bari ku rugamba. Nge si ngombwa. None se bo ni wowe. Ari ikindi kintu buretse gato utanshyira mu mutego mane nkubwira. Reka manze nkubwire, si ngombwa ngo twese tujye ku rugamba, ariko binakomeye twagenda n'uyu munwa wacu ubu turi ku rugamba. Uretse no ibintu byose ni politike. Na Fayulu rero ari ku rugamba. Birumvikana niba uri ku rugamba rw'umunwa nawe ari ku rugamba rw'umunwa. Aho ngaho birumvikana. Ariko reka nunganire Fayulu. Icyo navuga kuri kandi se umugarutseho ko wari wagize umugarutseho ko wari umukubise hasi. Reka ngira ikintu mbwira abakongomani ndetse na Kongo muri rusange. Ngi ikintu ndayisabira amasengesho Kongo igaruke mu bumwe. Ariko ibya Kongo wabivuga bwakira bugacya. Hari ubumwe bwayo barabushinja abandi. Reka dusoze.